Matayo sha, iri tabi ni ryiza sha, umva ongera. Aha. Aha. Wagye paa bi pii dadi. Ako mana, reka nkubwire denko, hariya hantu ruguru duturutse nta mutekano wari uhari. Hano urabona hameze neza, hari n'utuntu tw'utuhuruhuru, nta kuntu aho hariho twakwicara tugasoreza boro zacu. Urabyumva gute? Aha hantu ndabona rwose nta kintu hatwaye, hari amahumbezi. Urabona hari fresh, hari ikibazo gihari? Turi gutinda mwana wawe, ariko turatinda. Muze mbereke rero, muze twicara aha ngaha bariho tugasoreza. Ali bobo. Wagye paa bi pii dadi. Agaki agaki. Kano kabunda kambashije gatoya. Nese akaguru ndakagufata gute? Benshi benshi. Ariko se nk'ibi bigabo ko birufasha hakiri kare koko? Matayo sha, iri tabi ni ryiza sha, umva ongera. Aha. Turashize noneho. None inkoko harimo akantu kadundadunda, none mbonye umugati hano wo kwirira. Masha mvuba we gute gatoya. Ali bobo. Mbonye umugati mwana. Wagye paa bi pii dadi. Mbonye umugati. God have mercy upon us. Uri umugati se ngo nanjye mumeho mani. Yesu we. Uzane mbere. Ushaka kwicara nanjye ni gushaka kwicara. Urimo satani. Ushaka nicare. God have mercy upon us. Ntabwo rero ndi kureba njyewe ndabona. Ahubwo se denko, nta kuntu twavuga tugataha mani, tugatana uriya mukobwa ko mbona yajya arifura mani? Mpagurutse muzane, mpagurutse. Mpagurutse mbanze muzane. Mwana ntabwo nari kubasha kumva. Mu matwi hagiye nk'umugesi mwana. Numvaje. Walandika. Nkuriramo. Ngiye kujya gusoroma, ngiye kujya kwisoromera kariya karabo. Reka nkuzanire. Mwana mpagurutse gake. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Anyarugo! Anyarugo! Ayé mi tèmi bá mi. Urimo satani. Yagiye kunzanira akarabo, ari he? Njye ntago ndimo mubona, harya hari undi muntu twari turi kumwe ra? Twari batatu. Cyangwa twari batandatu? I don't want peace. Reka njye kumureba wawe, njye ndi muzima, ndahagaze meze God neza. have mercy. Mani buro, ngaho genda ubanguke, njye murasanga hano. Ali bobo. Wagye paa bi pii dadi. Jesus! Jesus. Ariko nk'izi mbwa z'ibyana, abana bakiri bato basigaye babyukira mu mayoga n'amatabi muri iki gitondo saa 3 mukaba mwasi. Nkawe reba nk'ukuntu umumotari nk'ubu nari nigiye kwirebera umugore yakuranya.